aramamagara ni kwa mwiye wamenye gufotora yari umuntu umusirimu ugiye kuza kwifotoza kandi ko yakumukorere neza no musirimu rahera kababwire ikintu yabaga afite ubwoba kuko amafoto yadufotoye bwa mbere yayabuze mana we sinje mbyibagira nagiraga gashiki kandi gatoye yahoraga buwa mbere songa buko kwazansiga mu ishuri ntabwo yansiga mu ishuri urabona sindi mukuru pe ariko ndi mu bantu bize imyaka myinshi ukombaye nize maternelle primary na second biga imyaka 12 nize imyaka 16 imyaka 16 so mvuze ngo hongeye hine y'ubugingo ine yiyongereye hute narasibi Hello. Ikaze kuri Hirwa and Clarisse nk'ibisanzwe amahoro y'Imana nabane na mugabantu mugiye kuvuga ngo ibintu byahindutse. Murareba kagasura musanzwe mukazi. Byahindutse uyu munsi navuze nireka mbazire mu kandi gasura gashyashya kubera n'ahantu turi nibyo tugiye gukora nibyo tugiye kuvuga niyo mpamvu mubona ndi gusagutse. Ubanze mumbire ndasagute muri makeup we sa neza cyangwa hari ukuntu nabivanga banze bitameze neza comment down below mumbire ukuntu bimeze so ndabasuhuje rero ndabaramukije aho muri hose hatandukanye nge muri kumwe ni Clarisse Hirwa nk'ibisanzwe uyu munsi rero nkuko bimaze kubimenyera kenshi iyo ntari njyenyine ntari kumwe na Hirwa mba nabazaniye undi muntu turi buganire so turi kumwe n'umujene hano umusore nabasezeranyije ko uko nzajya nshobozwa abajene b'iwacu abasore b'iwacu tuvuga ururimi rumwe bose bari gushakira ubuzima muri Nairobi tuzajya tubageraho tubaganirize badukomeze batubwire uko ubuzima buhagaze muri Nairobi batubwire uko byagenze kugira ngo bahagere nuko babibona so uyu munsi rero turi kumwe n'umujene muto cyane wahahantu turi hameze gutya mubona hameze gutya abantu benshi mujya mwiyandikira mumbaza ngo amafoto atangiza ikiganiro cyacu uwo muje bajya babimbaza ngo amafoto ni meza nkababwira ati nzabajyana ahantu aya mafoto twayakoreye ari amafoto rero umuntu wayadukoreye niyo tugiye kuganira karibu muri studio unasura no ndabivuga gute muri studio za Hirwa and Clarisse muri studio za ariko nyine kubera yuko ari wo wakiri urugomba kuvuga muri studio za Hirwa and Clarisse karibu nakoze cyane aka kashene kawe rero kataza kuduteza kerere katwegeze ruguru ho gato micro sibyo okay uku nguku gutya ni fresh bimeze power meze fresh tu turakwakiriye rero shamura koze ndaho nyine ndashima Imana aha nge ndakuzi nza amazina yawe kwako subusi maze kuba umukiriya we amazina yanjye nitwa Hamza ariko abantu benshi bakunda kunyita Mutibana nyine Mutibana kubera social media ariko ni Hamza mugaruka ni izina ry'ababyeyi nyine ni izina nawe na VN naryo zina ryewe niryo zina rya family oh mugaruka okay, mugaruka Hamza reka dukoreshe Hamza kuko njye ari ryo menyereye Hamza mu buzima busanzwe ni muntu ki Hamza mu buzima busanzwe ni umuntu utunzwe no kwifotorera amafoto ni umufotografe muri make akaba ari n'umuntu utuje tu tuje nyine ni umusore kandi ibintu biri ku murongo cyangwa ni umuntu oya ni umwana n'umugarson oya ni umusore ukiri mutoya nshaka ubuzima gake tu umaze kugafata muri Nairobi oya nakugafata ubuse navuga ko nagafashe na director akavuga ko byagenze so guys murabibona rero turi kumwe n'umusore ukiri mutoya ariko urimo uragenda yiteza imbere yitwa Hamza mu rugo ni hehe mu rugo kavukire ni Rusizi umujyi wa Kamembe ahantu bita muri site ako shanga abantu oya numva bahavuga ntabwo uzi Rusizi ntabwo ndajyayo sha we
ariko umunsi nasubiye mu Rwanda si mu cyaro twe tuvuka mu mujyi right. Mu mujyi neza kuri kaburembo ni no mu rugo biragaragara ni mu mujyi ni mu mujyi wa Rusizi nyanano biti Kamembe ahantu bita muri site nyene ni mu mujyi w'abasilamu gusa nyene ni mu mujyi w'abasilamu gusa abenshi abenshi no basilamu abenshi na basilamu ni nka Nyamirambo cyane cyane n'abantu benshi b'inyamirambo akenshi baba baraturutse za Rusizi kuko niyo uri Nyamirambo ubona bari abantu benshi bari abantu ubona hari za Nyamirambo zatari inyota za 40 bari bakina makaha baba bakora makaha bacuruza ari amafi n'abo iwacu muri site tu iyo ndiyo tu ndabareba ngahita mbamenya tumwana kuko najyaga batuvuga uti uyu muntu n'uwa site ndamuzi ndamuzi niyo naba naramubonye nkiri muto ndamubona nkamumenya rahire none se reka nkubaza akantu ngo abantu bahari ahakurye aho ngaho nyine mu rugo ngo muzi gushaka amafaranga kandi mukayagira mukanayabona buriya se nibyo ra ariko nyine abantu benshi nkunda kumva babivuga ngo abantu bumotse ya shyamba bavuga utya no gupambana mpaka tugomba kugaragara amafaranga ngo bagira amafaranga kandi bazi no kuyashaka abanyarusize bazi gushaka amafaranga kimwe nuko bazi no kuyarya uba yarya cyane we ubu nawe uzi kuyarya ndajyaho ntagira ako ugura yango mve hano utampaye ku ifaranga faranga ifaranga ryo isuko naje muri no studio iki ikiri nchasha yagize gute none ubu ngubu faranga yatangiye izana amafaranga ariko ubu gutye biri gukende biri gukende muri kwifotoza murahugira mu kujya kwigaragambya nimuze kwifotoza cyangwa byuzu ndadufotore turi kwigaragambya muri kwigaragambya oya bira bintu narabitinye bana maye map ya hari ariko nta sha nge ubundi nakubwiye muri make nge ndu umuntu utuje umuntu ikundi ibintu byanjye biri ku murongo bituje pe ntago nkundi ibintu birimo rwa serere hari cyangwa hano ari abantu benshi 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 ntago makunda ntago na ntago mba numva atari nge nyine uraho abantu tu so turi kumwe na Amza rero ni umufotografe wanjye n'uwabanyarwanda mwese n'abanyakenya bose bari muri kino gihugu mwese mugane Smart Studio. Studio iyo yitwa Smart Studio iri ari umuhanda witwa ngo iki? Kayole Spine Road. Eh Kayole Spine Road. Ariko iyo mugiye umuntu Nasra Gate B opposite ya Naivas eta hano. Eh Naivas ya hano umoja kuri no muhanda ujya Mamarusi. Mamarusi. Eh niho hari no studio nziza mureba niho nafotorewe ya mafoto nubwo atari hanini ariko ibintu byakorerwa ni byiza tu oya harahagije mwarabonye rero ko ava amafoto meza dore uyu nguyu niwe uhakorera ni ufotora arya amafoto twiganire rero tumaze kumenya Hamza ni mbabarira umbwire Hamza kugira ngo ave mu Rwanda abe yagira hano Nairobi dusangizaho muri make gatoya urugendo rwawe rwo kuvana mu Rwanda ugera hano muri mu mujyi wa Nairobi ndewe ufite ntanubwo amazimya nago amazigiye kirekire Nairobi kuko ukundi gutaninga naje mu kwa munani mu tariki 25 z'ukwa munani tujye no kuzigera ubwo ndi gusatira kuzuza umwaka ndi Nairobi naje Nairobi naranje kwiga nyene nkubitwa nk'ibisanzwe nk'ibisanzwe cyanyiza kwiga shanda kubitwa ariko nyene nari nsanzwe nziho gufotoramo gakeya kuko si byubu kuva kera papa wanjye yahoze ari umufotografe nyene nakoze ari ibintu anyigisha tubiraho ariko nyine havuga gutya ngo nabikora biri perfect so ndanje kwiga nyine ntangira kugenda njya kwibutsa tu nkajya wari wizi biki muri secondaire nize history economy na geography heg Nanyishura komeza muri kaminuza cyangwa oya kaminuza nyine narayibwatse ariko nari mfite n'amanota nari mfite amanota bya bindi nyine by'abanya cyangwa ubu bahita bajya gushaka amafaranga oya none secret njyewe nararebye mu rugo sinakubwira ngo icya njye sinanakubeshye pe nkunda amafaranga ntafite mba numva ndwaye rero navuze buruse 40,000 sha so kuvuga cyangwa ni iki cyangwa iki buruse 40,000 pe 40,000 mbigura inkweto cyangwa isa rero sinzi ukuntu ari kujya mbyicarira ku ntebe y'ishuri nkeneye kwambara nkeneye amavuta nkeneye kurya nkeneye kunezerwa nkeneye sha mbona 40,000 bitavamo bitavamo mere yuko yuko kwegiye kujya bajye kubyumvira kuri kamera
so mushiki wanje nyine we araplyinga nk'ibisahanzwe baramufata nge ndamubwira gutya nge rero ntago byaciyemo ntago byaciyemo shareka nigire nge nge mpanga wanje ntago arimo kwigarika nishakira amafaranga ambye wagiye kwishura ajye kwishura ndamujye ngi ibintu byanje ntago byigeze bicamo pe eh ntago byigeze bicamo kandi suko bitari byaciyemo suko bitari byaciyemo nge nafite amanota nari nabuze amanota 6 kugira ngo uzuze mu kizamini cya leta uriya mama wawe umujene kuri ukamubeshya gutyo akabyemera mama wanje uzi mama ojo cyangwa mama cyangwa uwo bita Frank mama otisi mama yagira mane n'umune kuri ari mutoya ariko nyine no umwana mwiza tu eh no umwana mwiza ariko agira mahane gira mahane yakumbya yakitambya nkubure mu nzu yanjye urajya kwiga so biba ngombwa yuko mubeshya mujya ko nyine ntago banselectinze ko nyine Nairobi nari nzi yuko nyine naza nkikaraga tu nk'abandi bantu bari ninde soro bakubwiye ko ushaka kuza ukikaraga Nairobi Nairobi ofite nari mafite anko wanje okay babiri kandi babiri bose nari mafite so nyine nicyo kintu cyanteraga motivation ngo wari cyaje ntago nabwo najya kwicara ku ntebe y'ishuri urabizi ira Bruce iza ira Bruce ishora kuza igifu cyara kuri kaminuza cyamake cya restaurant make abari 140 so hari ubugomba kwishura rent ubugomba kwimenya ubugomba gukora iki kandi urabizi umuntu uga kuri Bruce ya government cyabiragoye ko ajya gushaka amafaranga cyane nyine so ndavuga Bruce ya 40 ntago yantunga pe ntago yantunga bisaba ubufite abantu bakumenamo cyane kandi nge ntago nkunda kumeneshamo abantu ntago nkunda gusaba abantu cyane ko banumva ibyo byose kumenwamo uwo kunda kumenamo oya Jewe buriya ndo umuntu nyine muri make ndo umuntu udakunda kuvuga atya wamaye so wenda fite abantu ashora kugufasha ariko ntago umuntu yagufasha urabizi ko ngiye ndashakaga no kwigaro yera ni imyaka 5 ntago wabwira umuntu ntago nabwira mushiki wanje fite akakabazo ampeventi mbwira umuntu mfite akakabazo uhora ubwira abantu ko ufite ibibazo rero ngiye ntago nkunda guhora ntakira abantu ibibazo so bazambona mu ikibazo kandi ntago nkunda kuba ikibazo mitamo rero mitamo kujya kwikaraga tubisanzwe nyine ndebe niba byacamo tu eh nuko godusanyise kuno wabwiye mama ati noneho rero ubu kwa ko kwishuri bitakunze ngiye Nairobi yabyakiriye gute mere namubwiye ko nshaka kujya Nairobi bimubwiye ankora mbyango nta kibazo ariko mbabwiye results zimaze kuza ko ngiye maze imyaka igera kuri 2 n'igice n'3 noneho mubwiye gutyo n'2 mubwiye 2 n'3 sinaniwe ariko nyine mubwiye yuko nyine bawonyereza ubundi ngiye mu rugo nkitangira kuva natangira kwiga kugeza ndangije sinakubeshya nta kizerere bangiraga wari umuswa sinakubwiye ntago rari umuswa ahubwo ntago nakundaga kwatendinga ishuri cyane nyine ntago nakundaga kujya ku ishuri kuko mu rugo twagiraga studio nakundaga guhora nigiriye kuri studio nkunda guhora nibereye mu bintu by'amafilime ibintu byo ku DJinga nibyo n'ibintu nikundiraga tu so kwatendinga bikaba gake no mu kuba gake ya mu rugo nyine bakanshiraho icyizere bakankuraho icyizere pe ngeze sixième primaire ndakubita nyine nza mu cyiciro kwa kundi byabaga ari ibyiciro nza mu cyiciro cya kabiri mbabona atari ibi baravuga none se byicwa nawe ubizi ngeze secondaire nyine ngeze muri atatu ho byaranze koko muri tronkome tronkome biranga pe so ndagenda nigize superieur nize superieur nyine ngira n'ikibazo nyine ahantu nigaga barankimbiza barakwirukanye bakoze ngiye banyirukanye niga secondaire imyaka 6 banyirukanye 3 baguhori bagutema eh banema ramvaye ari bayita definitive eh ramvaye infinitive no ngiye ngeze mu wa 5 secondaire kwa kundi bamara wabaga wakoze iki si kwa kundi tudakunda kwigira ku ishuri tu ukaza nyuma no ngiye ikintu cyacangaga abantu nashoraga kuza ku ishuri ngiye nakwerekana burundu kwa kutaje ku ishuri urabona ukuntu byabaga bimeze ngiye hari ukuntu nigaga kigaga turi abanyeshuri benshi pe za senkani karanti so ngewe navugaga sinari umuswa
sinari n'umuhanga nabwaga ari nka kwa kundi nshobora kumara nk'icyumweru ntaza ku ishuri nakaza twakora nka examen maze nk'ukwezi ntaza ku ishuri ugasanga mbaye nk'uwa 10 wa 8 gutyo mbanyeshuri sinkane none bakambwira se kutaza ku ishuri n'iki kandi ndese ubundi urigisha ibintu gute nzubundi n'abahari nka barusha batendinga buri munsi so bikaba ikibazo nyine no mu gatano ngeze mu gatano secondaire baradutema mu kudutema nyine ni bya bintu byigeze kubibazo nyine abanyeshuri mu gihugu nyine babashira muri transfer house DMS baravuga cyangwa ni aba banyeshuri bo ntimuzana bahibigo cyangenda nica ari giye kirekire nta n'ikigo ngira ko kubwa amahirwe ari umuntu amfashije mbona ikigo mu wa gatandatu mu kigo mu wa gatandatu ndagenda natuza tuko ubundi nari maze kurambirwa nge urabona sindi mu groupe ariko ndi mu bantu bize imyaka myinshi nize ukombaye ninze abantu sibiga imyaka 12 muri ukombaye ninze maternelle primary na second biga imyaka 12 nize imyaka 16 imyaka 16 so mvuze ngo hongeye hina y'ubugingo iyiyongeye hina ine yiyongereye hute narasibi none ikindi cyanteraga nagiraga gashiki kanje gatoya yahoraga buwa mbere so ngo kwa zansiga mu ishuri ntabwo yansiga mu ishuri so ndavuga reka nicane nange ntuze tu ndebe niba narangiza kwiga nicaye ndatuza naratuje niga mu wa gatandatu ahubwo ndakora byatari birangira mbunye na buruse ubwo rero niho wahise ubwira mama uje Nairobi uburateze uje Nairobi wahise uruhukira kwa ba uncle naruhukiye kwa uncle ubundi niwe wampaye map niwe twavuganaga ariko crise ari insazi crise yo mu Rwanda yo mu Rwanda we urangije kwiga ndangije kwiga kandi icyo gihe urabizi umuntu arangije kwiga ubona abana mu ngana basa neza sha umutima urakurya urwara depression utagiye kuroba sengu kuroba senge ndu mushinge mvuka mu mujyi ni wacu ni muri site hari n'igihe muri covid muri covid hari igihe higeze kuza ibintu bari kubaka umuhanda muri site baraza batangira kujya bakubwira ko akunda baguryane abandi bana urabizi habaga ikiyede muri site ariko kubaka imihanda nta mwana utaragikoraga ndyamye ubu n'abandi ntiwajya no mu kiyede nk'abandi nkavuga sha ntabwo nakibasha ntabwo nakibasha ariko nyine at the end of the day tu ugomba kwiadaptuga ukikaraga mbabarira umbwire ugeze muri Nairobi wabonye hari itandukano rihari hagati ya Nairobi na site cyangwa tuvuge wenda hagati y'iki gihugu cya Kenya no mu Rwanda hari itandukano ukihagera hari itandukano rigize uhabona cyangwa abandi turagana bakatubwira ukuntu bahageze bakahita biheba babonye ukuntu hameze ubuzima bukabacanga ariko wowe waruje no kwa uncle wenda nta kibazo kinini wagize shanje sinakubeshya nta nge sinkubeshye na uncle wanjye mugomba respect ikomeye kuko nta kibazo nigeze ngira ngewe kuva naza Nairobi kugeza n'uyu munsi umuntu wamfasha akaboko cyane sinigeze ngira ikibazo ariko narabibonaga ko bishobora kuba nyine utitwaye neza ko ibyo bibazo tubyaba ibyo bibazo nabonaga byaba ariko nyine ni umuntu wancoreye mapu aranyereka nyine anyereka ikibuga ukuntu gihagaze ariko nanjye narabibonaga mbere yuko ntangira no gufotora kuko ni nawe muntu wanguriye kamera none waje mu mutwayo harimo gufotora cyangwa waje uvuga uti ngiye gukora ikindi kintu na Aredi yarambwiye amza ndabizi ukunda gufotora n'iki n'iki ngwino nkugurire kamera ufotore ntanubwo yabimbye ngewe nkiri no mu Rwanda yarayiguze kuko ni umutrainer yarayiguze ariko nyine ntago azi ibintu by'amakamera ntago abizi na nini bamukubitira mugafuka agura kamera ayigura n'inshyashya na lisite na boxing sinjya mfa kuyikoresha none se buriya ni anko wawe dahir ni anko wanjye ntago ubizi Nahirwe ajya mbaza ngo bosi ariko ni anko wanjye nubwo njya mwita bosi ariko ntabwo abikunda niyo mubwiye bosi anko tuzamuzana kuri kamera nava mu Rwanda sari mu Rwanda ari mu Rwanda nava mu Rwanda anko tuzamuzana kuri kamera ari mu Rwanda nyine ni umuntu nyine wamfashije tu arangije arambwiye gutya ikibuga bibameze gutya na gutya angurira kamera
kamera ndakeka yayiguze 179 by'amashiringi ni menshi eh ako ni nawe mukire dufite ugira hano w'umunyarwanda na ubimubwiye umwe yakwereka ntane n'abafaransi kandi aciye bugufi eh cyanama pasi ndi uko mbizi nge mwita pasi arabuvuga nge ndambira ngo namafaranga eh ajya myaka namafaranga hano reka ngubwire abanyeshi nyabajya bavuga ngo ngo pesa ni nka ukimwe mtu yoyote anasema hana amafaranga ni nka sida buri wese aravuga ngo ntayafite ntayafite ni muzima ntayafite na rero nta muntu ugemera ko afite amafaranga ariko pasi ni umukire afite ifaranga sha wenda ndamubaza kuko nzamubaza ariko nta amafaranga y'umurengerana nyine ni kwa kundi nyine ubugerageza kuba ari iko aye ntago navuga ko ari kuri self actualization cyangwa esteem navuga yuko atari nabwo atari no kuri primary need ari hamwe hagati abantu bumva economy barabizi kuri Abraham Maslow pyramid barabizi tu nuko anja kugurira kamera agura kamera aguze kamera ndaza tu abantu mwihangana nimwumva ibintu bidunda ibyugi n'ibiki ni nabaturanye amashop je yeah, amashop ya hano shaya ratu disturbing nanjye jya disturb ariko nta kibazo reka dukomeze yo shaka izi noise ntizize hari microphone nkoresha ziba zifite sound card yayo zo aho majwi ntago yinjiramo ariko okay ubutaha nizo zadutiza ngaho twikomereza ikiganiro so urumva iyo kamera arayimpa nyuma yo kuyimpa nyene urumva nari nkeneye amasomo so nari ngiye gutangira kujya mfotora ariko ngafotora nshaka amafaranga by'umwuga pana byo kwishimisha so byabaga ngombwa yuko hari umujama w'inshuti yanjye tu usanzwe ubikora usanzwe akora amavideo cyane pe aramfasha nyine aramfasha mama ahugurwa gakeya buriya bajya bavorya ugira uwumva ntavunika so yanyigishije gake numva cyane kuri aba kubya mvuge rimwe wumve kabiri yanyigishaga gake ngafata cyane nibindi bintu ngerageza kugenda mbyigisha ibyinshi pe ntabwo navuga ko ndi perfect cyane ku ma video ariko amafoto ho shandi ku rwego nge nakishimira kabisa kuko n'amafoto adufotoye abantu benshi bajya bashima namuka yagiye kumubita udufoto nka tubiri natwo turaza kugushyiraho murebe ukuntu nyine turaba duhagaze nuko ubutangiye akazi gutyo wahise fungura studio cyangwa oya narafotoraga gutyo ni nawe nanshakiraga bakiri ibaze yampaye kamera akaba ari uno byo nanshakira bakiri je nabaga niryamye nyine ntaramenyera inaha kuko nagiye kabiri kose nyoba kandi nzi naha n'ikindi phone yanjye yari yaramenetse nta telefone mfite ibaze nge navuye mu Rwanda nta telefone mfite ni baba we navuye mu Rwanda nta telefone mfite ndagera na Nairobi telefone yanjye yari yapfuye byo mubwira inkoni umuntu yari yarakubiswe ibaze telefone gupfuka burana n'amafaranga yo kwikoresha kandi nge nakubwiraga ntago ndi wa muntu akundaga gusaba si nkundi gusaba umuntu udufaranga duke nge nkunda umuntu byibuze niyo namubwira mpaye amafaranga agaragara nkore kino kintu nzayagarura muri buno buryo nyine gakega cyenza nyagarura muri buno buryo nibwo numva umuntu namusaba amafaranga kuri tuko nakubwira nahura na Claire nkamubwira wampaye bibiri nje mba numva wampa 2020 nkagira icyo mbimaza ahubwo bikangirira umumaro ku buryo niyo nabikugarura mba icyo ariko umpaye bibiri nabirya bigahita birangira so niyo mpamvu ntigeze mu stressa natangiye nyine nkora gutyo turaka twa hato na hato nkigera na Nairobi nabaga ndaho kuri gym nyine abasigara utuntu nyine bucora corora bise bw'abana bo muri site ugakora niba ukoreye umuntu iyi service niba umuforoma telefone niba umukozi iki nkabona amafaranga gutyo ariko na kamera iraho tu nimenyereza nshakira umukiya nagenda ngacapa ko karaka so ashize nk'amezi abiri namaze nk'amezi abiri gusa tuhita dufungura aramfasha ndamubwira ngewe rero fasha byibuze ngiye mfungure studio nicyo kintu mfasha mfungure studio niho hantu niyo domaine nisangamo ngewe gukora kandi kazi pe ngiye ikintu mimenyereye ni machine mfasha ibyo bintu njyamo arananyumva aranamfasha sha respect to him yaramfashije pe pasi turagusuhuje rwose turakuramukije turakwemera nawe yaranyemereye ko tuzagirana ikiganiro akatubwira kuri business
Abafite amayidi ahora n'amayidi ya business akatubwira kuri business ni umuntu zi business cyane akatubwira kuri business aka training akanshira ku murongo ubyereke na ako nyina nabyanze surebe ukuntu nyine ari fit ngenga maninanukiye sha bira bintu nabonye atari ibyanye akanshira ku murongo ikindi yambwiye niki cyo gihe ni ibintu byinshi twaganira zaza tuganize kuri business n'umuntu n'umuntu ufite amadimensha business nanjye umumaro cyane n'umuntu tuganira nyine ibintu apati uko ari anko wanjye n'umuntu tuganira ibintu bya business cyane cyane pe so nuko rero muba murafunguye studio nanjye mba ndayitashye buri no mu bantu bahaje bwa mbere kubera pass kubera pass nahaje mu bantu ba mbere aramamagara ni kwa mwiri wamenye gufotora yari umuntu w'umusirimu ugiye kuza kwifotoza niko yakubwiye mukorere neza n'umusirimu rahera niko yakubwiye urabizi challenge hari ukuntu utabumenyereye ibintu hari ukuntu utabumenyereye ibintu tuvuge nko gufotora nko kuri strobe cyangwa tuvuge ngo zigukoresha nk'ikintu noneho wamara kwicara nk'ahantu kuko ni kuva natangira hano ni njye uri hano sibye n'abajama banjye bakeya dusigaye dukorana tu sometime ariko nabaga ndi njyenyine nta muntu pasi ntago yabaga pasi wabaga ufite ubwoba guys reka mbabwire ikintu yabaga afite ubwoba kuko amafoto yadufotoye bwa mbere yayabuse mana we sinjye mbyibagirwa twakoranye ikiganiro arambye gutya ngo niye mistake maze kujya mu gufoto ndambye nafotoye umuntu w'umusirimu nani ndabizi amafoto from atakadi nibo narafuruma sekadi nibo narafuruma laptop akadisapiye washyize kuri laptop noneho maze gushyira kuri laptop sinzi ikintu cyabaye uhita ukuraho tujya kwifotoza andi uhita ukuraho kadi utararangiza gukopi narayakatinze kadi yuzuye maze kuyakatinga sinategereza kwa kundi uminimiza gutya nka kopi none mpita nkuramo kadi vuba amafoto ahitabura yarafite igihunga ako pasi niwe wakoze amakosa kubwira ngo ni umusirimu urabizi buriya hari igihe uba ufite hari n'igihe njya aha ariko gutya byari kera hari n'igihe nka wicyo ujya ahantu mu bukwe ukavuga nk'aba bantu ko ari abasirimu bazwiho kureba ibintu bibi ukavuga ubakoreye ibintu bibi njyenye n'ubwo bwawe bwa telefone ariko njye nsigaye njyana ahantu niyo batiri yashyiramo umuriro nshobora no kubafenta nkabereka ko ndi kubaho ariko nzi yuko confidence ari zo za mbere uri aho upfa kuba gusa ari ibintu amza dukoreye utuntu hano agira ubwoba uzi ubwoba nagize wowe nabonye nyine uri umuntu ukishirije make witurije ariko ni sister wanjye twari kumwe eh nabonye akarishya nyine nabonye ukuntu we ndavuga none uyu waranyishe ariko n'undi ninjye wagukijije ntibyamuhoshe niwe wamukijije mugihe ntari bidufataye ariko nabonye ukuntu nyine ajyamye byacane mpita mvuga cyane cyane yuko ibi bintu bigira risike ni ukuri si ukukubeshya ejo bundi twagiye mu mbasa n'umujama wanjye by the way ari behind of the camera uri kumubona twaragiye tujya mu mbasa turafotora ubukwe njye nawe gusa njye ndi gufotora arimo aramfatira amashusho si ukuntu twaje hano nshize nkopiye ibintu kuri laptop disike laptop yanjye yanga kwaka ubukwe buradisapiyaringa so biba ngombwa yuko nkora recover gukora recover haza ibintu bike urumva izo ni challenge zose umuntu aba agenda ndabizi kuko nanjye umugabo wanjye ari umu videographer niyo mpamvu buriya nahise nshisha make bijya bibaho ni ibintu bibaho kenshi muri no mu gihe cyo gutangira cyane ko wari uri mu itangira ariko wamaze kugenda ubimenyera ubu nta kibazo pe mba numva nta n'ikibazo ubu ikosa ntakora sinjya mbika proje z'umuntu sinjya nzibika ahantu hamwe mba ngomba kuba mfite imashini ebyiri ndi buzibika nkazibika niba nanabishoboye muri telefone yanjye ngira imeri kuko njye sinjya marana imeri kubera guhora sendinga amafoto guhora yisevinga sindi umuntu wamarana imeri icyumweru itaruzu mba mfite imeri nyinshi mba ngomba ngenda nkinetinga ngashyiraho ibintu nyine nzakenera tu nzakenera kubera yuko nyine izo mistake kuva wa munsi si ukubeshya wa munsi muva hano uwo munsi narize kabisa uwo munsi narize naravuze gutya ubu se
tuvuge n'amafoto ya studio wenda ushora kuri studio hose ntabirenze ari ubukwe nyine ya cyangwa events ya gushingura nyine hahantu ya moment itasubira inyuma pe eh biba ari ibintu bikaze cyane bari ibintu bikaze bya bari ibintu bikaze pe ngena meje bundi ntibemaze ukwezi twarazije tuvuye Mombasa ibintu dushiza cyagaye ariko reka mbanze mbabwira ikintu abafotografe abakameraman ni abantu bahura n'ibibazo kandi abakiriya babo badashobora kumva umuntu aba gute ahita bumva ko ari ubuswa bwawe kandi arya reka ngwereze nanjye nk'urugero twagiye umugabo wanjye yagiye gushutinga uriya mutipe muri Urban Boys Humble Jizzo ya narabibonye agiye kumushutinga nabonye iriya projet y'indirimbo yiwe iheruka noneho agiye kumushutinga barimo barashutinga drone irahanuka yikubita mu noze mu nyanja iriya nyanja rya Mombasa yitwa ngo iki iriya nyanja si Indian Indian Ocean iriya nyanja nyine iri Mombasa hariya ku mazi bari barahantu ku kirwa mu kirwa mo hagati mu nyanja drone irahanuka irahubuka kubitamo hasi mu mazi imagine umufotografe kandi umukiriya arakubaza ati amashusho yanjye wafashe wa drone ari hehe kugira ngo mbanze kugira ngo mbone kukwishyura kandi noneho na drone yawe yaguye he mu mazi urumva tayari yangiritse nta mashusho utanze ariko kandi akaba hari umukiriya utabyumva ariko hari abantu batabyumva ariko nyine erereza fotografi na videografi shazo zibari hari n'izigiye zitaguturukaho nose nk'ubwo nashize amashusho kuri laptop iri na heavy itanoroshye mu gitondo irara yanga gukora wajya bayiroze wayishaka ikibazo ukakibura avuga ati laptop ni terimwe ibintu biriho ni byajiga zitarengeje ijana ukibaza ikibazo kiri hehe bikagucanga pe biba ngombwa noneho umuntu ayizimije yanga kwaka biba ngombwa ko umuntu ayiformata ibaze byose ukabikura kandi no kuri kavaringa bitwara umwanya hari n'igihe byanga burundu nyine haje dushisho duke ariko nyine buriya iyo wamaze kwiga ibintu nyine umubwire ibintu iyo ugenda ubibarambamo ntabwo ubura ukuntu upfunda imitwe ukabiterateranya nyine abantu ntibanabibonemo ikibazo ariko ubizi za shots z'ingenzi wafashe yuko ntazo okay dore ngo amza rero turi kumwe mukanya agiye kumfata udufoto ya mba ngomba kumwe ubu ugomba nyine kumya ariko umunsi uranyishyuza make yatwumvikana uyu munsi uranyishyuza amafaranga make uyu munsi ugomba kunyishyuza amafaranga make mwebwe muzaze kuri Smart Studio muze babakorere amafoto ari smart ku mafaranga nubwo ndavuga ngo wanyishyuza amafaranga make n'ubundi ntabwo yishyuza amafaranga menshi ntabwo nishyuza menshi ntabwo yishyuza amafaranga menshi bitewe na product aguha none se reka nkubwe turi gusoza ikiganiro cyacu ubundi tujya muri gahunda z'amafoto umanura ariko noneho hari nuko nta mwanya dufite tuheruka ibi tutabigira oya byari bihari byari bihari turi gusasa n'agashashi hasi kugira ngo tutabyanduza ni nanjye wakugiriye inama yo kugura agashashi subyuho ko ari njyewe yatwigishije ibintu bibiri kugabanya igihunga ko nasibye amafoto yiwe ndanakubwira ati kugira ngo izi mpapuro zawe zidasaza cyane kwa kuzikanagiraho nibajya bazanduza bazajya bazikata kere zihenze ute ushobora gusanga hano haje nk'umwana ugasanga agiye agishanya ukibaza no kuyanduza iyo yanduje ntagihanagurika njye wakubwiye ngo uzashaka akantu k'agashashi hariya bakita ngo iki kariya kantu akangenge nkita transparency ugashyireho hasi kuko kariya ko uranagahanagura urabika ko arinjye wakakurangiye niwe wabimbwiye kuko kino kiboro urabona reka hari abantu bataba bafite ubusirimu bwinshi pe aza afite ivumbi n'iki so niyo waba wakajyanye muri kawushi bakoze agahita akandagiye ukabona ukavuga ngiye kumufotora tuvuge ngiye kumufotorera bibiri cyangwa icyatanu ariko
yangije ikintu cy'ibihumbi 12 yibaze numva ariko nagwaye akantu kubwinje kandi wabonye bitavamo neza bivamo nanye usibye yuko nagashakaga ariko urabizi cyagiye ntabwo narinza ahantu hagurirwa ibintu byose na ntabwo narinza ahantu hagurirwa ibintu ariko nagiye ahantu njya kugashaka tu nuko dufite umwanya muke ahubwo nari kwifotoreza kuri ipapuro byose agafu buri kipapuro cyose ifoto ako tuzagira tuzagaruka cyose nuko ranye tano sigengira akanya gatoya ndehunda bashitse hano ni murugo by the way sigabira ndeho ndabona ibintu byanyu ibintu cyakuze nge sinkubeshe nuko uri mfana ibintu mukora wowe na hirwa ibintu byanyu ndabireba pe ndebundi nkunda abantu bakora ibintu byiza so hari abantu nyine nubwo abanye inshuti zanjye ashobora kuma nka kalinki nkabanzi ko nta kintu kizima yakoze nubwo yego njye mbafite imashini ziriho na network nkajye playinga ariko nkaba ntakireba tu kugira just yibonere watching time cyangwa yibonere ariko nyine nzi ko nta kintu ariko nkawe mba ngomba kureba utuntu mbamona utuntu duteye amatsiko tumva nari tunari twiza tu urakoze Hamza noneho turi gusoza ikiganiro cyacu tukajya muri gahunda yo gufotora gira ikintu ubwira urubyiruko noneho numara kugira iki nyine ikintu wumva wabwira urubyiruko ni inama se cyangwa akantu nyine wumva ashaka kubwira urubyiruko aha none urubyiruko rw'iminsi ko kumugira inama akakubwira ngo uraze ngo menye ibyawe ngo ubwira haze nyine umaze kubona ugezeyo ariko ntago ariko biba bikwiye kugenda so buriya ntagomba nkubwira ngo nkurusha ikintu kinini ariko byibuze mba nkurusha experience cyangwa kwikaraga kurumva ngewe mba ndwana n'ibintu byinshi so mba ndwana nuko akazi kanjye ngashira ku yindi level mba ndwana no kongera ibikoresho mu kazi kanjye mba ndwana so rero ushobora no kumbwira gutyo ubona nta n'ikintu kinini ngurusha ariko hari akantu mba ngusigaho so inama ibiri mwaho ni imwe gusa umuntu aba akwiye gushirika ubute tu kuko gushirika ubute ikintu muri iki gihe noneho social media kuvigeza azi nta kintu kitaguteza imbere niyo wabuzi guseka kurusha abandi isigaye ari talent so muri iki gihe niba ubonye opportunity ntoya ibyaza umusaruro fatirana kuko nanjye hari igihe nshobora kukubwira nshobora kumara nk'iminsi itatu ndyama amasaha makeya nareba ngasanga no muri term of economy nta kintu cyinjiye cyane avuga nini abandi bararelaxinga ariko ararelaxinga ariko nta kintu nyine ni wa muntu utasaba amafaranga amadorari ijana nayabone nyine ukabona ni ibibazo bikomeye so inama iri mwaho uzashaka ku ngufu kuko depresi zakwica uzajya ubona abana mungana baragutaye yahuzo so shaka amafaranga pe shaka amafaranga indi nama tena shaka tena nabwo amafaranga mbese ni pesa sabuni ya roho iyo ufite amafaranga niyo wabavunitse akaguru bawumva wishimye njye uzi iyo ufite amafaranga iyo narangije akazi k'abandi nkabanzi yuko niyo yaba ari bitanu mba numva meze neza mba numva nishimye ariko uzaze hano niyo ufite amafaranga sinjya numva inzara uzaze hano mu gitondo maze nk'iminsi ibiri nta mafaranga afatika nabona mba ndakaye uba uvuga nabi mba mfite umujinya uburyo ushobora no kunkorera akantu gato ugahita ubona mvuze ibintu byinshi bidahwanye n'ikosi kandi usanze utavuga menshi none se Hamza nabonye waratangiye ikintu cya podcast niba ari podcast ndagira ngo dusangize YouTube channel yawe yitwa ngo iki noneho abantu bakeneye amafoto meza turaza gushyiraho bavuga link ya Hamza ya Instagram nicyo kintu cya mbere nkoresha kurusha n'izindi mbuga Instagram yawe yitwa gute ni Motibana mugende mukore follow ni Motibana ni account ifite ibihumbi bitanu magana atandatu mugende mudukorere ibihumbi bitanu magana atanu na mirongo itandatu mugende mudukoreho follow so mugende kuri Instagram y'akazi kanjye Smart Studio ya ni account ifite abantu igihumbi mugende murebe nyine niho nshishaho ibintu byose mba nakoze niho nshishaho
akazi kanje tu kano kuri studio ako na Motibana shiraho nyine ibintu by'ingenzi ariko nyine ni account ebyiri winje muri Motibana witubona undi link kwinjiza to muri Smart Studio. Okay, none na ntuze na YouTube channel. YouTube channel yanjye ni Motibana TV show. So undi content ntago twari twatangiye kuzicishaho cyane, twari twatangiye gushiraho ibiganiro. Ibiganiro bimaze kuba 40 biri kuri channel. Wow. Ifite abasabu 1800 ndakeka 1800 maze amezi atatu. Ni muduteze imbere nako coaching time tukuzuze turebe niba twaba monetize twakora ibintu byiza kurusha. So sometime hari nigiye wanga kuinvestinga mu kintu kubera ko kitarateganya ko kikwinjiriza, kubera yuko utarabona ko cyatangiye kwinjiza. So niyo mpamvu hari igihe mba mvuga gutya mba nzi ndwana triste no kuba chano yangirira umumaro ibintu na posting byangirira umumaro kuruta uko na posting ibintu byinshi biri useless. Yeah, niyo mpamvu nyine no muri iyi minsi isa nkaho nahagaze abantu nyine bambwira ko nagikora maze icyumweru ntarana postinga, kubera yuko hari ahantu kwanza before nababwiye ubundi this week irangira twabimaze kugeza byibuze abantu 2000 na coaching time kazaba kageze tuko kagiye kugera nyine umuntu abanza agire nyine ikintu kiri professional kujya ajya postinga ibintu bye bimugirira umumaro niyo yaba ari ayo makeya. Ntago washura ahantu ubona nta n'ikintu cyinjira, ariko buriya karakantu iyo kanditse niyo yaba ari dolari rimwe ugibona imbaraga zo gukora cyane niyo washora amafaranga ubuvuga tu ashora kugaruka vuba ashora kugaruka vuba kuko ntago hari content ubutakora amafaranga. Okay. So munyarushye rero kuri Motibana mukore subscribe mu sharing ibiganiro bya Motibana muzuza abo ba subscribers watching time kugira ngo abashe kuba nawe yamubyarira umusaruro. Ikindi nimero ya studio kugira ngo kuko hari nk'abantu bashaka kuba batuye nko badatuye muri kano gace kandi wacu batuye wenda nka za Roisambu, batuye nka za Karen, batuye hari umukiranje uvuva Karen, batuye ahoza nka wa musister wanjye nawe n'uburya ntagatuye inaha ntagatuye inaha atuye hari gashedi atuye Kilimani ahubwo yaranakize. So rero urumva abantu bose ashaka kuguhamagara akubwira ati na nkeneye ko umfotorera kubera amafoto ya naya so ntuyahanaha so wazi ukamfotora nabo wafotorera mu rugo so niba uri bushyiraho nimero cyangwa uraza kuziduha tuzishyireho hasi ariko reka nanazibabwire. So ngiye nkoresha nimero ebyiri. So nimero nkoresha ni 0-7294-6095. Ubwo mwibuke ko hajyaho code 254. Ni code please nanijye kuvuga mu gifaransa kandi abantu benshi +254 7294 60995. So cyangwa ukajya kuri email yanjye ukanyandikira ni mugaruka mugaruka 2022 muri make ukanyandikira cyangwa ukandika kuri email ya Smart Studio mitambona tu nani yawe mbafite WhatsApp ya kazi cyangwa ukanyandikira niyo nimero mbabwiye ni nimero ya WhatsApp ya kazi winyandikiyeho mitambona nyine at least mitamubona. Okay, yego. Sawa rero reka buse mbanze mbasezere cyangwa nacyo reka mbasezere ho gato ariko tugiye gufatanya n'amafoto nabyo baraza kubibereka ndetse n'amafoto nyine numara kugira nzayabereka numara. Okay. Numara hari akantu wigize kudufata n'umugabo wanjye kaga highlight kagatazamo n'ifoto kugira ngo nk'akamaze gukorera abantu uraza ukanyereka sample. So guys, ndabashimiye ko mubashije gukurikira kino kiganiro kandi bashimira inkunga yanyu yo gukora subscribe. Nukuri mukomeze mukore subscribe mu sharing ibiganiro bya Hirwandi Clarisse, muduhe comment ibintu mukeneye ko twabagezaho twababwira. So movie zirimo ziraza ko nayikunze we zirimo ziraza umva guys, turabahishiye turababikiye. Wayibonye nawe? Nayibonye, nabonye trailer yayo ninjoro mita biba ngombwa yuko nyi downloadinga nubwo ntarayireba nkano ariko ndabizi ni nanda yireba yose urahe downloadinga mwa sha wayireba yose ariko nyine mbanza nka downloadinga mba mbizi yuko ngomba no kuyiplayinga kabisa by the way n'abantu bajya bareka ku downloadinga abantu bafite net bajye barebera kuri network kabisa mureke ku downloading
ni murebe gusiganira byacu movie nakagaruka so I hope ko murabona kandi ka movie kandi ka short movie karibuze ariko iriya movie yacu tugiye kuyikomeza maybe ikindi gice next week kizaba cyagezeho ubwo nyine nange nini nimuzagerenge cyo gukenera nyene abantu nkanje nyine bakure bamwe baza rimwe mwishishe muzamagara abafigira ari niko babita so guys ndabashimiye murakoze ndabakunda cyane nge n'umuryango wanjye turabakunda muryango mugari wa Hirwande Clarisse ciao ciao I don't believe my eyes.